Uyu mugoroba tujye kuganira ku gutegereza mu gihe kingana n'imyaka 1000. Kandi iki ni icyigisho kigoye cyane. Mu cyigisho giheruka, aho twavuze kugaruka kwa Kristo, twabonye kuba Kristo azagaruka, atazigera akandagira ku butaka, azaguma mu kirere, maze abakiranutsi bakoranirizwe hamwe bajye kumusanganira mu kirere. Ariko hari andi masomo muri Bibiliya avuga ko ubwo Kristo azaza, azakandagira ku musozi w'imyelayo, urugero, ibyo turaza kubigarukaho. Ariko nk'uko twabibonye neza, ubwo Kristo azagaruka, intore zizakoranywa, habeho n'umuzuko w'abakiranutsi, maze bose bakoranirizwe hamwe bajye gusanganira Kristo mu kirere. Abasigaye bose bazarimburwa no kugaruka k'Umukiza. Iki gihe cyo gutegereza imyaka 1000 ni igihe cy'ingenzi cyane cyo tubayemo kandi cyuzuwemo n'amahame menshi atandukanye. Bamwe ni abarwanya imyaka 1000 kandi bigisha ko nta gihe gihamye cy'imyaka 1000. Bakavuga ko iyo myaka yose yo muri rusange ivuga ku mateka y'itorero, kandi iyo niyo myumvire y'itorero gatolika namwe mu matsinda y'abaprotestanti bagumana iyo nyigisho irwanya ubwami bw'imyaka 1000. Hariho abashyira imyaka 1000 mu gihe cya kure. Abo nababona ko ubwami tuburimo kubera ko Kristo ayoboye mu itorero rye. Amahanga yose azayoboka Kristo mbere yo kugaruka kwe. Icyo gihe cya mbere cyo kugaruka kwa Kristo kizaba ari igihe cy'amahoro, kandi ubutumwa bwiza buzakwirakwizwa mu mahanga yose. Uko niko inteko y'abaruterani Wasburg hamwe n'inteko y'abapuritan Westminster niko bizera. Bibiliya niko ntabwo yigisha gutyo na gato. Bibiliya ntabwo yigisha ko buri wese agiye kuzaba amahoro, kandi ko Bibiliya izakwirakwizwa mu mahanga yose. Bibiliya iravuga ngo ubwo bazaba bavuga ngo ni amahoro, ubwo hazakurikiraho iki? Hazakurikiraho kurimbuka gukomeye. Rero aba barwanya imyaka 1000 baba bashaka kwitebutsa bose nta na bamwe bashingiye kuri Bibiliya, nta na bamwe birishyigikiye. Rero dufite abashaka gutebutsa imyaka 1000, dufite abayirwanya bigisha ko abantu bazimurwa mu ishuri mu ibanga mbere y'akarengane. Ibyo nk'uko twabibonye ntabwo bishingiye kuri Bibiliya. Ubwami bw'imyaka 1000 bumaze gusora mu gihugu cy'Abayuda, uko niko bigisha. Ariko igihugu cy'Abayuda dushingiye kuri Bibiliya, igihe cyahawe Abayuda cyagombaga kugera ku iherezo nyuma y'ibyumweru 70, maze ubutumwa bwiza bugahita bujya ku banyamahanga. Umuyuda uyu munsi ashobora kuba umwe mu bagize ubwo bwami uyu munsi aramutse yemeye Yesu Kristo nk'umukiza we bwite. Igihugu cy'Abayuda, ingoro n'uburyo bwo gutamba byose byamaze kongera gusubizwaho muri Palestine, niko bigisha. Rero niba usubijeho uburyo bwo gutamba, ubwo uvuga iki? Uburi kuvuga ko Kristo yapfiriye ubusa kubera ko uburyo bwo gutamba bwari icyitegererezo cya Kristo, cy'urupfu rwa Kristo. Ubwo bugiye kuzajya utamba iteka, ugiye gutamba Kristo iteka muri ubwo buryo bushya bwo gutamba ibitambo. Ariko ibyo byakuye ubwo Kristo yapfaga, iyo niyo mpamvu umwenda watabutsemo kabiri turikeje ukagera hasi, bigaragaza ko Imana yashyize iherezo kuri gahunda y'ibitambo. Imiburo yose ihabwa itorero igendanye n'igihe cy'umubabaro ubanziriza ugaruka kwa Kristo, ubu yashyizweho ku Bayuda gusa. Nk'uko iri muri Mateyo 24 na Luka 21, n'inyigisho zose zishingiye ku bwami. Ariko ibyo uko biri kose ntibisobanutse. Ntekereza ko ubwami ari ibyiringiro by'umugisha byo dutegereje byo kugaruka k'Umukiza. Hari n'abashyira iyo myaka 1000 imbere y'igihe gikwiriye kw'amateka ngo abacunguwe b'igihe byose bari ku isi mu gihe cy'imyaka 1000. Itorero ni Isirayeli y'Imana yuzuwemo n'abantu bose b'Imana igihe cy'imyaka 1000 kigeze umugabane wa mbere w'imyaka 1000 y'ingoma y'Imana ku isi. Si byo bishingiye kuri Bibiliya? Oya, kubera ko Bibiliya ivuga neza ko ubwo Umukiza azabagarutse abantu bazabagendekera bite? Bazapfa. Ese Yeremiya yabonye ko ku isi hazaba hari abantu bangana iki? Nta muntu n'umwe uzaba uriho, nta kintu na kimwe kizaba kiriho. Izo rero ni inyigisho z'ingenzi ziri mu isi, kandi nta n'imwe muri zo ishingiye kuri Bibiliya. Nta n'imwe muri zo. Imperuka y'isi ese izaba imeze ite? Getting ready for the millennium, kwitegura igihe cy'imyaka 1000. Aho hariho ibintu bitangaje mu gutangira kw'ikinyejana. Yesaya 13:14-14, waribwira ngo nzazamuka njye mu ijuru, nkuze intebe y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana, nzaba nk'ishobora byose.
Satani yashaka kumera nk'Imana. Yesaya 14 umurongo 12. Wanyenyeri yo mu ruturuturu we, mwana w'umuseke ko uvuye mu ijuru kagwa, waneshaga amahanga ko baguciye bakakugeza ku butaka, waribwiraga uti nzazamuka njye mu ijuru nkuze intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana, kandi utizicara ku musozi w'iteraniro ku ruhande rw'imperekas kasi, nzazamuka ndenge aho ibicu bigarukira, nzaba nk'ishobora byose. Harimo kwibwira ngo nza inshuro esheshatu z'ubwibone, kandi arashaka kwicara hejuru. Aho niho intebe y'ubwami bw'Imana iri. Kandi ibyo si igitangaza, kuko na Satani ubwo yihinduye nka marayika w'umucyo. Kabiri k'Abakorinto 11:14. Urugambo rwa Petero 5:8. Mwirinde ibisindisha mu maso, kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga ashaka kubaconcomera. Nuko rero wajuru we namwe abaririmo nimwishime, naho wowe wasi we nawe wanyanja we, aribyo bihugu byinshi mugushije ishyano, ko Satani yamanukiye afite umujinya mwinshi azi yuko afite igihe gitoya. Ibyacu 12:12. None Satani ari he? Ari hano. N'igihugu cye ni ikihe? Ni hano. Niwe uyoboye hano mwese. Imana ni igenzura ibintu byose, ariko yemera Satani ko agaragaza ububi bwe mu byaha. Cya kiyoka cyiha imbaraga zacyo n'intebe yacyo y'ubwami n'ubutware bikomeye. Byasha 13:2. Rero Satani afite ubutware akoresha, kandi twarabubonye, ni ubugaturika nibwo akoreramo. Papa afite ubutware bwo guhindura ibihe n'amategeko no kugomera amategeko no gutanga amategeko no gusimbura Kristo. Niwe wasimbuye amategeko y'Imana akayahindura. Afite ikimenyetso cy'ubutware bwe kiri mu isabato ye, kandi itorero na leta birakorana kugira ngo bihatire abantu ubwami bw'ubupapa, kandi mu kuri n'ubwami bw'ikiyoka. Rero Yesu Kristo arimo gusimburwa n'ubwami bwa hano ku isi, kandi Bibiliya iravuga ngo uprotestante buzarema ishusho y'inyamaswa, kandi itorero na leta birimo birakorera hamwe uwo murimo ku bw'isezerano ryera bagiranye. Itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'abudendeze n'abimbata gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Ibyo 13:13-17. Iyi ngingo twayivuzeho neza nuko bigiye kuzagenda. Ezekiyeli 22:22. Maze kandi mbaha n'amasabato yanjye ngo abe ikimenyetso hagati yanjye nabo, kugira ngo bamenye ko ndi Uwiteka ubeza. Nimunyumve yemwe abazi gukiranuka, ishyanga rifite amategeko yanjye mu mitima yabo. Ntimugatinye gutukwa n'abantu, kandi ntimugahagarikwe imitima n'ibitutsi byabo. Yesaya 51:7. Nta cyahindutse, ibyabayeho byose nibyo bizanabaho ku mperuka. Umuntu wese witondera amategeko yose agasitara kuri rimwe aba yacumuyeho yose. Tugomba kuba twuzuye mu Mana cyangwa ntitube turi kumwe nayo. Uko niko bimeze. Kuko wavuze ati ntugasamba, n'uwavuze ati ntukice. Nuko rero ndasamba nari kukica ubucumuye amategeko yose. Muvuge kandi mukore nk'abajya gucirwa urubanza n'amategeko atera umudendezo. Yakobo 2:10-12. Reka twumve umwanzuro w'ibi byose. Wubahe Imana kandi ukomeze amategeko yayo, kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu wese. Kuko Imana isezerana umurimo wose mu manza n'igishwe cyose ari cyiza cyangwa ikibi. Umubwiriza 12:13-14. Iyi ni incamake kugira ngo dusobanukirwe. Byakozwe n'intumwa aratubwira ngo yashyizeho umunsi w'izacira w'isi urubanza rwo gukiranuka k'umwana wayo yatumye. Yatanze ubwishingizi bw'uru rubanza mu kumuzura mu bapfuye. Nta kibazo kiri muri uwo wari we, ni Yesu Kristo. Umubwiriza 3:17 ati niko kwibwira mu mutima wanjye nti Imana izacira urubanza abakiranutsi n'abanyabyaha, kuko aho ariho hazaba igihe cy'ikintu cyose n'umurimo wose. Hazabaho urubanza rw'abakiranutsi n'abanyabyaha. None urubanza rutangirira he? Urubanza rutangirana n'ubwoko bw'Imana, kuko igihe kigiye gusohora urubanza rukazabanziriza mu nzu y'Imana. Ariko se niba rubanziriza kuri twe, ibyo by'abatumvira ubutumwa bwiza bw'Imana rizamera rite? Urugambo rwa Petero 4:17. Niba warakiri umucyo mwinshi, ubwo niwo uzabazwa. Iyo duciriweho urubanza, Imana igaragaza imico yacu kandi ikadusobanurira ububi bwacu
kugira ngo twitunganye. Murabizi ko abantu bose bavuga ngo urubanza rwanjye rurasohoye. Ese ubwo umuntu abatunganye cyangwa ntagatunganye? Oya, ntagatunganye. Oya, Imana ntabwo ikora gutyo. Iyo ubaye umukristo, iyo usanze Kristo, uba uje mu rubanza. Rero urubanza hari igihe ruba ikintu cyiza kuba Kristo. Nyamara iyo ducira urubanza n'umwami wacu, duhanirwa nawe kugira ngo tutazacirwaho urubanza iteka hamwe n'ab'isi. Rero iyo uri muri Kristo, atangira kugucira urubanza. Ese ibyo si ibintu byiza? Urugambo rwa Yohana 11:32. Iyo uhindutse mu Kristo, wemeye Yesu Kristo, ariko ubwo bukwiye kwitega impinduka. Ese byagenda bite? Utifuza guhinduka, udashaka kwezwa, ntabwo uzabona Imana. Ushobora kuvuga ngo ndashaka kuba umukristo, nemeye Yesu Kristo, ubu nabaye umukristo. Ariko Imana iravuga ngo hinduka. Ukavuga ngo oya, narakijijwe, ntabwo nkeneye guhinduka. Ese ubwo uzajya mu ijuru? Oya. Iyo uje muri uru rubanza, Imana irikwereka imico yawe kandi ukwiye guhinduka. Nk'uko nabisobanuye mbere, Imana ikoresha abo dukunda. Imana ikoresha abo bari mu itorero kugira ngo badufashe guhinduka. Ubutumwa bw'amarayika batatu bujya mu isi. Ubutumwa bw'amarayika wa mbere murabwibuka, ni ubutumwa bwiza bw'iteka ryose, igihe cy'urubanza kirasohoye. Ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, Babiloni iraguye. Ubutumwa bw'amarayika wa gatatu, ikimenyetso cy'inyamaswa. Ubu ni umuburo uheruka w'isi. Hanyuma y'ibyo, ese bwakurikiraho iki? Byaje 18:1-4. Twarabibonye, Babiloni iraguye, ihindutse icumbi ry'imyuka yanduye n'abadayimoni. Iri torero ntabwo rikigisha ubutumwa ryagombaga kuba riri kwigisha. Abami n'abatunzi bazagibwaho n'ingaruka z'ibyo. Ibyahishuwe 16:13-14, imyuka mibi isa n'ibikeri yinjira mu isi, maze iteraniriza hamwe abantu bose ngo bajye mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'Imana. Iyi myuka y'abadayimoni ikora ibitangaza, igasanga abami bo mu isi yose ngo ibahurize kujya mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose. Kandi twabonye ko dukeneye kwihangana no gushikama ku kubaha Imana no kwizera kwa Yesu. Maze itegeko iratangwa ngo uwanduye nagumye yandure, n'uwera nagumye yere. Byashoboka 22:11. Imbabazi zigeze ku iherezo. Hazaba ari igihe cy'umubabaro utigeze kubaho uhereye amahanga abereyeho ukageza icyo gihe. Daniyeli 12:1. Urwo rero n'uruhererekane, murabona uko bigiye kuzaba. Ubutumwa buheruka buravuga ngo ntimwemere ikimenyetso cy'inyamaswa kizabahatirwa. Abantu bazahatirwa kubaha isabato y'ubupapa n'amategeko y'ubupapa. Kandi abantu nibaramuka batabyemeye, nibakomeza kuguma ku mategeko ya Bibiliya nk'uko byagendekeye kuri Farawo, hazabaho itegeko ntimukwiye kuruhuka, nta shabat. Igisubizo cy'Imana ni ikihe? Ni ibyago. Hazaba ari igihe cy'umubabaro utigeze kubaho kuva amahanga yabereyeho. Mbona mu ijuru ikindi kimenyetso gikomeye gitangaza, ni cyo bamarayika barindwi bafite ibyago birindwi. Ubwo rero haje igihano, kuko muri ibyo arimo umujinya w'Imana wuzurira. Ibyasho 15:1. Ubwo ibyago bya mbere, icyago cya mbere kiri mu isi, icyago cya kabiri kitura ku nyanja, icyago cya gatatu ni ku misozi no ku migezi, icya kane ni ku zuba. Maze isi iracumba, inyanja n'imisozi bihinduka nk'amaraso. Ibyo twasanze bimeze kimwe nk'uko twigaga iby'impanda, murabyibuka? Ariko icyo cyari cya gatatu. Ibyo ni byo bihembo biheruka. Ni urukurikirane rw'ibyago bizitura ku isi, kandi bizatuma abahakana Imana bihugiraho cyane ndetse bababazwe. Icyago cya gatanu kitura ku ntebe y'ubwami bw'inyamaswa. Ubwo ni ubugaturika ubwabo buzacirwaho iteka n'ibyo byago byose. Icyago cya gatandatu kijya kuri Ufurate. Ufurate ni umugezi unyura muri Babuloni. Rero niba amazi ashushanya abantu n'amahanga n'amoko menshi, abantu bose bari muri Babuloni bazicwa n'umwuma.
Babuloni izahishurwa. Maze hakurikiraho igishyitsi, maze urubura ruraza ruzanywe n'umuyaga. Malayika wa karindwi asuka urwabya rwe mu kirere, ijwi rirenga rivugira mu rusengero kuri ya ntebe riti, birarangiye. Ibyacu 16:17. Rero nyuma y'ibyo byago nibwo hazabaho uku kurimbuka guheruka mu cyago cya nyuma. Ariko muri ibyo byago nuko nta kibi kizakubaho cyangwa nta cyago kizigira ihema ryawe. Zaburi 91:10 kandi muri saha haravuga muri igice cya 26:20-21 ati, wa bwoko bwanjye we, ngwino winjire mu nzu yawe ikingirane, ube wihisha akanya gato kugeza aho burakari buzashirira. Rero Imana izatuma ubwoko bwayo bushobora gusimbuka ibi byago ngo bitabageraho. Kuko Uwiteka aje aturuka mu buturo bwe azanywe no guhanira bo mu isi gukiranirwa kwabo, isi izagaragaza amaraso yayo kandi ntabwo izongera gutwikira abapfuye bo muri yo, hazabaho umuzuko. Kuko Uwiteka aje aturuka mu buturo bwe azanywe no guhanira abo mu isi gukiranirwa kwabo, isi izagaragaza amaraso yayo kandi ntabwo izongera gutwikira abapfuye bo muri yo, hazabaho umuzuko. Rero mbere ugaruka ko umukiza ubwoko bw'Imana buzarindwa, ibyago ntabwo bizabageraho. Imana izarinda ubwoko bwayo, inisezerano imitima yanyu n'amazi yanyu bizatunganywa, ntabwo mukwiye kugira ubwoba. Turabinginga bene data kubwo kuzaza k'umwami wacu Yesu Kristo no kumuteranirizwaho kwacu, kugira ngo mutanamuka vuba mukava mu bwenge cyangwa muhagarika imitima naho mwaba mubitewe n'umwuka cyangwa n'ijambo cyangwa n'urwandiko rukekwa ko ruvuye kuri twe, bihamya yuko umunsi umwami wacu umaze gusohora. Ntihagire umuntu uboshye uburyo bwose ko umunsi uwo munsi azaza kujya kwimura Imana kutabanje kubaho. Ubwo rero azaba kwimura Imana n'urya munyabwo matarayishurwa ari mwana wo kurimbuka. Ibyo twaribonye, twabonye uburyo ahinduye amategeko n'ibindi, ni umubisha wishyira hejuru icyitwa Imana cyose cyangwa igisengwa kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yiyerekwa ko ari Imana. Ibyo byose twarabibonye uko bikorwa. Akabiri ka Tesalonike 2:10 ngati, kandi nanone muzi yuko ikimubuza ari iki. Ibyo twamaze kubivugaho ni ukugira ngo azahishurwe mu gihe cye ko amayoberano y'ubugome n'uwo batangiye gukora mu gihe cya Pawulo yari yaratangiye gukora. Ese ubwo Antikristo agiye kuzaza mu gihe cy'ahazaza cyangwa yaba yarabayeho kera mbere ya Pawulo? Yahozeho kuva mbere. Kandi umurwanya twamaze kubona ko ari ubwami bw'Abaromani, ko yaturutse mu bwami bw'Abaromani, ariko ntazahishurwa keretse uyabuza ubu akuweho. Nibwo yamugoma azahishurwa. Ese ubwo azakurikiraho iki? Uwo mwami Yesu azicisha umwuka uva mu kanwa ke akamutsembesha kuboneka kukuza kwe. Rero uyu Antikristo nk'uko bigaragara yarazutse nanone arayobora, kandi ubwo azongera kurimburwa ryari? Ubwo Kristo azaba agarutse. Kuza kuwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma n'ubuhendanye bwose bwo gukiranirwa ku barimbuka, kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe. Ese Imana yabaye yarabahaye amahirwe kugira ngo bamenye ukuri? Yego, Imana yabahaye amahirwe menshi cyane, ubugorozi n'ubutumwa buheruka. Mwige ko imasomo yose twayibazeho, ushaka wese kugoma akwiye kugoma kugeza ubwo umwami ubw'ubwami buzaba bukuweho. Nta rundi rusika ruriho keretse ubwaturutse mu bwami bwa Roma. Ibyo nibyo twize muri kino cyigisho. Roma yafashe ubutegetsi maze Antikristo araza. Ese ibyo bivuze iki? Kuko yavuga ko Antikristo azaza mu gihe kizaza bisenya iryo hame. Ese ibyo bisobanura iki? Kuvuga ko Antikristo yaturutse mu bwami bw'Abagiriki bisenya iryo hame nanone. Kubera iki? Kubera ko Pawulo ahamya neza ko Antikristo akiriho kandi ko azakomeza kubaho. Niba Pawulo yari azi ko Antiochus ari we wari Antikristo, ubwo ari kuvuga ngo ntugire ikibazo ku byerekeye Antikristo yaragiye. Oya, ariko ntabwo yigeze avuga ibyo. Yaravuze ngo n'ubu aracyariho. Rero kuvuga ko Antikristo yabayeho mu bwami bw'Ubugiriki ni ikinyoma, n'uvuga ko Antikristo azaza kera nabyo ni ikinyoma, kuko Antikristo yabayeho arakura kandi azarimburwa n'ugaruka kwa Kristo. Si ibyo byabisobanutse? Yego, ko niko kuri. Aha John Chrysostom yavuze kimwe n'ibyo, murabyibuka? Ubwami bw'Abaromani bwakurwagaho, ubwo ni bwo Antikristo yaje. Kandi Irenaeus, Jerome, ubwo abakayizari bari bafite ubwami, ntabwo byari gushoboka ko Antikristo wahanuwe yaza. Mu kuvanwa kw'abakayizari nibwo Antikristo yari buze. Ubu turabona iby'isi yigisha ko bidashingiye kuri Bibiliya.
mubwira abafite imitima itinya muti mukomere ntimutinye, dore Imana yanyu izazana guhora, ariko kwitura kw'Imana izaza ibakize. Yesaya 53 4. Tekereza kuri ibi. Niba Yerusalemu izongera kubakwa hano ku isi kandi Abayuda bakaba bazongera kugera ku rugero, none kuki hatavuga ngo Imana yanyu izabazanira ibihembo maze yongere kubagira ishyanga ritegeka? Oya hoya, Imana izaza gukiza abayo maze abasigaye barimburwe. Kuko njye Uwiteka Imana yawe nzagufata ukuboko kw'iburyo nkubwire ntiwitinya, ndagutabaye. Isaya 11:13. Rero kugaruka k'umukiza ni uko gusarura imitima. Intego y'ibyahishuwe iravuga ngo dore arazana n'ibicu kandi amaso yose azamureba. Uko niko ukugaruka kwa mbere kuzamera, kandi twabonye ko azagaragara buri wese nk'uko umurabyo uraburiza iburasirazuba ukageraho rirengera. Niko no kuza k'Umwana w'Umuntu kuzaba, azazana n'icyubahiro cya Se n'icy'abamarayika bose, kandi azahemba buri muntu wese akurikije ibyo yakoze. Ntimugatangazwe n'ibyo, kuko igihe kizaza ubwo abari mu bituro bose bazumva ijwi iri bakavamo, abakoze ibyiza bakazukira ubugingo naho abakoze ibibi bakazukira ugucirwaho iteka. Yohana 5:28-29 harimo izuka ibiri itandukanyijwe n'imyaka 1000. Iyi niyo ncamake hano rero. Rero hano kuzukira ubugingo hari no kuzukira gucirwaho iteka. Iyo niyo nyigisha Bibiliya. Ukuzukira ubugingo, reka turebe uko kumeze. Kuko umwami ubwe azazana amanutse ava mu ijuru arangura ijwi rirenga hamwe n'ijwi ry'amarika ikomeye n'impanda y'Imana. Nuko abapfuye muri Kristo na bo bazabanza kuzuka. Ubwa mbere rw'Abatesalonike 4:16 ni umuzuko wa mbere. Dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo ariwe Mana yacu ikomeye n'umukiza. Tito 2:13 aradukiza. Icyo gihe impumyi zizahumurwa n'ifama twibizaziburwa. Aho hari ugwinduka gukomeye, icyo gihe ikirema kizasimbuka nk'impara, ururimi rw'ikiragi ruzaririmba. Yesaya 35:5-6. Kuko umwami ubwo azaza amanutse ava mu ijuru arangurura ijwi rirenga hamwe n'ijwi ry'amarayika ikomeye n'impanda y'Imana. Nuko abapfuye muri Kristo nabo bazabanza kuzuka. Natwe duhindurwe, kuko uyu mubiri utabora ukwiye, uyu mubiri ubora ukwiye kuzambika kutabora, kandi uyu mubiri upfa ukambika kudapfa. Urwambi rwa 15:5-6. Kuko niko bizagendwa Kristo abagarutse, maze natwe buzabakiriho basigaye, dore ko tujyanana nawe tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Kandi ibyo twabivuzeho mu cyigisho cyihariye cyose tubivuga birambuye. Ntimugambi rwa 5:17. Ntabwo twashoboye gusubiza ibibazo byose, ariko ubu tugiye kubisubiza. Nicyo kindi gikwiye kugaragazwa. Mugaruka kabiri kwa Kristo, mugaruka kwe mu cyubahiro, abakiranutsi bazajya mu ijuru. Ibyo niko biri bivuga. Muribuka ikizaba ku banyabyaha, kuko umunsi ukomeye w'umujinya wabo usohoye, kandi ninde ubasha guhagarara adatsindwe? Zaburi 115:6. Bihisha mu bihuru, mu buvumo, mu bitare, maze baravuga ngo umujinya w'Imana w'intama urasohoye, kandi umwami Imana izamenagura abami bo mu isi n'umujinya wayo, kandi izuza ahantu intumbi. Uko niko biri bivuga. Zaburi 115:6. Ahari igisubizo Uwiteka azasubiza Satani kubw'inarijye ye. Icyo gihe niko Uwiteka avuga, nzagutsembaho amafarashi yawe, ndimbure n'amagare yawe n'intambara cyangwa se abasirikari bari muri rusange, kandi nzarimbura imidugudu yo mu gihugu cyawe n'ibihome byawe byose nzabyubika, kandi nzaca uburozi buturuka mu kuboko kwawe n'abacunnyi ntuzongera kubagira. Nzatsemba ibishushanyo byawe bibajwe n'ibigirwamana byawe by'inkingi, ntuzongera gusenga ibyakozwe n'amaboko yawe, kandi nzagushikuzamo ibishushanyo byawe bibajwe bya Shera. Nzarimbura n'imidugudu yawe, kandi amahanga atumvira nzayahora mfite uburakari n'umujinya. Mika 5:15. Ese aho harimo za nza zingahe? Ni nza 8 mubare wa Kristo. Mbega kuringanira kwiza ko muri Bibiliya. Rero Kristo agiye kugaruka gushyira iherezo ku bwami bwa Satani hano ku isi. Ese ibyo bishingiye kuri Bibiliya? Yego. Rero abanyabyaha bazaba bakiriho bazapfa Kristo agarutse, kandi iyi si bizayigendekera bite na Satani? Icyo ni ikibazo cyiza.
Mbona marayika amanutse ava mu ijuru afite urufunguzo rufungura ikuzimu, afite n'umunyururu munini mu ntoki ze. Afata cya kiyoka ari cyo ya nzoka ya kera, ariyo mwanzi na Satani, akibohera kugira ngo kimare imyaka 1000 byashuye 2022. None ubwo Satani agiye kuzabohwa mu gihe kingana iki? Mu cy'imyaka 1000. None ni ukubaheshwa iki? Havuze iminyururu ikomeye, abeshejwe iminyururu yo kubabazwa mu gihe cy'imyaka 1000. Zaburi 68:6. Imana ibesha mu nzu abatagira shenge na rugero, ibohora imbohe ikaziya kugubwa neza, ariko abagome bakaba mu gihugu gikakaye, aho hari iminyururu yo kubabazwa. Kuki Satani azababoshwe mu myaka 1000 mu mubabaro? Nuko azaba nta muntu n'umwe wo gushuka azaba afite. Ntacyo azaba afite cyo gukora, gusa ntazaba yemerewe kurenga isi. Azaba adafite icyo gukora mu gihe cy'imyaka 1000. Biratangaje. Aho ni imyaka 1000. Mili anos, imyaka 1000. Muribuka ko Yeremiya 4:26 ngo nitegereje mbona ahantu hari uburumbuke harabaye ubutayu, n'imidugudu yaho yose yarasenyuka imbere y'Uwiteka kubw'uburakari bwe bukaze. None ubwo hazaba hasigaye imijyi ngahe hano ku isi? Nta n'umwe. Imijyi yose irasenywa, irarimburwa. Uwo munsi abishwe n'Uwiteka, iyo Bibiliya ivuze ngo uwo munsi, biba bisobanuye umunsi w'Uwiteka, ukugaruka kwe. Uhereye ku mpera y'isi ukageza ku yindi, ntibazarirwa cyangwa bakoranywe habe no guhambwa. Bazaba nk'amase ku gasozi. Yeremiya 25:33. Isomo twarisomye. Bose bazaba bapfuye. Rero mu garuka kwa Kristo Yesu agarutse, abakiranutsi bazaba bariho bazazamurwa. Abakiranutsi bazaba barapfuye bazazurwa. Abanyabyaha bazaba bariho bazapfa. Ese abakiranutsi bazasanganira Uwiteka gute? Mu bicu hamwe n'abamarayika. Ese bazamusanganira he? Mu kirere. Uko niko Bibiliya yigisha. Bapfuye basigaye ntibazuka iyo myaka 1000 itarashira, byashuye 2025. Hagati y'umuzuko wa mbere n'umuzuko wa kabiri harimo imyaka 1000. Nta kintu kizaba kiri kuri iyi si. Vuba bidatinze Yesu azagaruka. Isi irimburwe, Satani abohwe. Abusos. Isi izaba idafite ishusho, itangiriro 1:2. Isi izasubizwa gutyo, ibidafite ishusho irimburwe, kandi bizamara igihe. Abadayimoni bazaba barimo bonyine. Isi mu guhindurwa kwayo izaba icuza umwijima, uzaba ari umwobo w'ikuzimu, aho Satani azaba ahatiwe kugwa mu gihe cy'imyaka 1000, kandi azaba ashobora kureba abantu bose bapfuye kandi nta bushobozi bafite, kubera ko azaba adashobora kuba yabazura. Ese bizaba bimeze bite ku bakiranutse mu gihe cy'imyaka 1000? Bazaba bameze bate mu gihe cy'imyaka 1000? Reka dusome ibyashuye 26. Bazaba abatambyi b'Imana na Kristo, kandi bazima nayo mu myaka 1000. Ese ibyo bizabera he? Ni mu ijuru. Mbona intebe y'ubwami, mbona bayizicaraho bahabwa ubucamanza. Byashuye 24:4. Mfite ikibazo. Niba Yesu azazana n'ibicu maze agasarura abakiranutsi mu bakiranirwa, niba ubucamanza bwose bwarahawe Yesu, rero ubwo bucamanza bwamaze gutangira. Ese si byo? Ese ubucamanza buri guhabwa abera ni ubuhe? Bose baraho, bose bafite intebe z'ubwami, kandi bahabwa ubucamanza, kandi bashobora kureba muri ibyo bitabo. Ntimuzi yuko abera bazacira ab'isi urubanza? Ntimuzi ndetse yuko tuzacira abamarayika urubanza? Ibyo bisobanuye abahe bamarayika? N'abamarayika baguye. Urwambere rw'Abakorinto 6:2-3. Satani azacirwa urubanza. Urubanza ruzagaragaza ko Imana yagomba gukora
Imana yakoze ibyo agomba gukora kugira ngo ikize inyokomuntu. Ibyashuwe 17:7. Mwami Imana ishobora byose amateka yawe nawe ikuri no gukiranuka. Ibimbyutse urubanza rwo gukiranura. Imana yaciriye isi urubanza. Yesu azagaruka maze atandukanye abanyabyaha n'abakiranutsi. Abakiranutsi bazajya mu ijuru. Imana yabateguriye aho kuzaba. Ngiye kubategurira hanyu kugira ngo aho ndi namwe muzabeyo. Yesu azabajyana mu ijuru. Ubu afite amahirwe yo kureba niba Imana ikiranuka. Kandi bazaba bashobora kugenzura mu bitabo, maze bitegereze buri muntu wese uko yabayeho, maze barebe buri cyaha cyose cyakozwe kuva ku itangira ryacyo kugeza ku iherezo ryacyo. Kandi waramuka ugize ikibazo ngo kanaka arihe? Ese uyu muntu ko ari intungane arihe? Cyangwa kuki kanaka ari hano? Ese uyu ari gukora iki hano? Uzaba ufite amahirwe yo kugenzura muri ibyo bitabo byo mu ijuru. Ese ibyo bitabo bizakugaragariza iki? Uzabona ko Imana ikiranuka kandi ko amateka yose y'Imana ari ay'ukuri. Uzaba ushobora kwitegereza urugendo rwose rw'icyaha kuri buri muntu. Tekereza icyaha cyabayeho mu gihe cy'imyaka 600. Ibyo bizaba ari ibintu bidasanzwe. Uzaba ari urugendo rurerure. Kandi ubwo tuzaba turi mu ijuru, tuzongerwa ubwenge n'ubuhanga. Maze duhindurwe mu gihe cy'imyaka 1000, tugere ku rugero Imana yashatse ko tugeraho. Duhindurwe, tuzahindurwa ubwo tuzaba tugezeyo, ariko tekereza ibyo tuzigira mu ijuru. Ese tuzabaza ibibazo bingahe? Tuzabaza ibibazo byinshi kandi Imana izasubiza buri wese ibyo yibaza, kandi tuzaba tubyirebera. Kandi tuzavuga ngo Mwami Imana ishobora byose amateka yawe nayo ikuri no gukiranuka, arakiranuka. Gusa bizaba bikibabaje. Ese bizagenda bite nuramuka ubuze y'umuntu wakundaga? Bizaba bibabaje. Rero muri iyo myaka 1000 abakiranutsi bazaba bari mu ijuru, ese zaba idafite ishusho? Satani azaba aboshywe, maze urubanza rwo kugenzura ruzaba mu ijuru. Urubanza ese azaba yaraciye ruzahabwa abera kugira ngo barugenzure. Murufate. Maze murebe niba ibyo nakoze bitunganya, niko Yesu azavuga. Ibyo biratangaje, ndabikunda. Mwibuke ko Bibiliya ivuga kugaruka kwa Kristo inshuro enye. Nk'umwana, ibyo twamaze kubivugaho, ku munsi w'amateka, uko ni kugaruka mu ijuru, mu cyubahiro, ariko kugaruka kwa kabiri, ariko azaba umuzi w'abakiranutsi no kongera kurema isi no gusubizwaho ku bwami. Aha rero nta bwami buhari he? Ubwo bwami buri mu ijuru kandi niho buri gukorera. Abapfuye basigaye ntibazurwe imyaka 1000 itarashira ibyashije 25. Ese ninde kuzuka n'ubugingo? Ni Kristo wenyine. Ubwo ninde wazuye abo muri uwo muzuko wa mbere? Ni Kristo niwe wabazuye nk'uko bigaragara. Ibyo bisobanuye ko Yesu yagomba kugaruka ku isi ngo abazure. Reka dusome hano. Imyaka 1000 nishe Satani azabohorwa ava aho yari abohewe, azasohoka ajye kuyobya amahanga. Byashyizwe 27:8. Ese amahanga azaba aturutse he? Ese bizagenda bite nyuma y'iyo myaka 1000? Aravuga ngo abasigaye bapfuye ntibazuka iyo myaka 1000 itararangira. Ibyo bisobanuye ko nyuma y'imyaka 1000 hazaba hiki? Umuzuko. Rero abo bose bazaba ari abantu miliyoni nyinshi bazazuka nyuma y'iyo myaka 1000. Satani azabitegereza maze ababwire ngo murakagaruka neza tsinda ryanjye. Ese ibyo birasobanutse? Ese ubwo birasobanutse? Yego. Ubwo Satani azasohoka maze yongere abayobye. Ese ni gute Satani azayobya abo bantu bazuye nyuma y'imyaka 1000? Ashobora kubabwira ngo ninjye ubazuye. Ubwo rero ni umuzuko wo gushirwaho iteka. Zekariya 14:4. Maze Uwiteka azahurura arwane n'ayo mahanga nk'uko yajyaga arwana mu ntambara. Aho hari n'intambara izaba. Nindi ntambara. Umunsi azashinga ibirenge bye ku musozi wa Elayono werekeye Yerusalemu iburasirazuba. Uwo musozi wa Elayono uzasadukamo kabiri uhereye iburasirazuba ugeze iburengerazuba. Uzacikamo igikombe kinini cyane, igice cy'umusozi kimwe kizashinguka kigikasikazi ikindi kigikusi. Zekariya 14:3-4. Ese Yerusalemu ivugwa hano ni iyihe? Ese imijyi yose ntizaba yararimbuwe? Yego,
none Yerusalemu isaba iturutse he? Ubu noneho ntabwo Umukiza azaba ahagaze mu kirere ngo abo bandi bahamusange. Ese nicyo azaba ari gukora? Azamanuka. Uyu udakora icyaha ubwo azakandagira ku isi, kizahita gihinduka ikibaya kugira ngo habe hateguwe. Imana ubwayo izimanukira. Mbona ururembo rwa Yerusalemu nshya rumanuka ruva mu ijuru ku Mana, rwiteguwe nk'uko umugeni arimbishijwe umugabo we. Byahishuwe 21:2. Ese ubwaho turi kuvuga kuri Yerusalemu ya kera cyangwa ni Yerusalemu nshya? Ese Yerusalemu yindi izaba iturutse he? Aha azaba ari ahantu hadasanzwe, hazaba hamanukiye isi hatigeze kubaho. Umurwa wose munini ntawe ushobora kuwutekereza. Ni umurwa munini kandi Imana izaza izamanuka ize hano ku isi, maze uwo murwa wose umanuke. Ese ntuzaba uri muri uwo murwa? Ni ubwoko bw'Imana, ubwoko bw'Imana. Ese ubwo bazaba bari he mu gihe cy'imyaka 1000? Ni mu ijuru. Ubwo rero ku isi hazaba hari amatsinda abiri. Yerusalemu nshya izaba imanutse ije ku isi. Ibyiringiro byanjye ntabwo biri muri Yerusalemu ya kera, ibyiringiro byanjye biri muri Yerusalemu nshya. Ibyiringiro byanjye ntibiri muri Yerusalemu ya kera hano ku isi, ibyiringiro byanjye biri muri Yerusalemu nshya izamanuka iva mu ijuru, iyo Imana ubwayo iziyubakira. Ngiye kubategurira ahanyu kugira ngo aho ndi namwe muzabeyo. Ese ibyo si byo Bibiliya yavuze? None nde wubaka Yerusalemu nshya? Imana ubwayo niyo yubaka Yerusalemu nshya. Yesu niwe wayubatse. Kandi Yerusalemu nshya buri wese azaba afite ahantu he. Uzaba ufite inzu yo guturamo. Ese ibyo umuntu abitekereza, imihanda y'izahabu, umujyi wo guturamo, imihanda y'izahabu irimbishijwe nk'uko umugeni arimbishijwe umugabo we. Ibi ni ibintu bidasanzwe. Uwo murwa wose uzamanuka uje wuzuyemo imihanda y'izahabu. Nyuma yo kubohwa kwa Satani, uwo murwa wera wose uzamanuka. Ubwo bizagenda bite? Hazabaho umuzuko wa kabiri. Byashyuye 27. Iyo myaka 1000 nishira, Satani azabohorwa ave hano aho yari abohewe. Aho hari ikindi kintu dukwiye kwibuka. Umugabane uheruka byashyuwe ni kayasme. Iby'inyuma birongera bigasobanura iby'imbere kugira ngo bihurire hagati. Uko niko gusohora kw'igitabo cy'ibyahishuwe. Rero ibyo bihe niyo byavuzwe 40 biragenda bigaruka byisobanura. Iyo myaka 1000 nishirira, Satani azabohorwa ava aho yari abohewe. Aho hari umuzuko wa kabiri, abanyabyaha bose bazongera bazurwe babeho. Banapure bazaba hari na ba Adolf Hitler bazaba biteguye. Azasohoka ajye kuyobya amahanga yo mu mfuruka enye z'isi, Gogi na Magogi. Biratangaje. Kugira ngo ayakoranirize intambara, umubare wabo ni nk'umusenyi ku nyanja. Satani azaba afite umubare w'ingabo nyinshi, maze yitegereza Yerusalemu nshya. Uramutse ufashe urugero rwayo, wasanga wenda ijya kungana n'igihugu cya Poland. Ubwo nabwirizaga muri Poland, barambwiye ngo Poland izaba uwo murwa kubera ko ingano yayo neza ingana n'ingano ya Yerusalemu nshya. Mukuru wa murwa urakomeye nk'uko ingano yawe iri. Ese uwo murwa uzaba usute mukuri? Ntabwo mbizi. Wowe ushobora kubikeka. Ni umurwa uzaba uri mwiza kandi mugari ndetse ukomeye. Wenda waba ari mpande 12 ndenganire. Ni gute kundi se ushobora kuba umeze? Wowe ushobora kuba umeze nka piramide. Ese siko biri? Ntabwo nzi ko uwo murwa uzaba uteye. Ntabwo ndabona ari Yerusalemu nshya. Gusa nzi ko Satani akunda piramide kandi akunda kwigana Imana. Wenda ubwo wasanga ari piramide, gusa ibyo ni ukukeka, si ihame. Ni ukubikeka. Ntabwo nzi uko Yerusalemu kizaba imeze. Ngiye kuzanezerwa cyane mbonye uko isi izaba imeze. Gogi na Magogi. Hari igice cyuzuye mu gitabo cya Ezekiyeli kivuga ibya Gogi na Magogi, kandi ni ikigereranyo cy'ukurimbuka kwa Satani n'ingabo ze. Ibyo ni cyo bisobanuye. Kugira ngo yakoranirize intambara, umubare wabo ni nk'umusenyi wo ku nyanja. Bazazamuka bakwiri isi, bagota amahema y'ingabo z'abera n'umurwa ukundwa.
Ese ni uwuhe murwa? Ni Yerusalemu nshya n'abera bazaba bawurimo, kandi hanze y'uwo murwa aho isi izaba igicuza umwijima izabarejwe na Yesu ubwo azaba amanutse ku isi. Isi yose izahinduka ikibaya ari cyo uwo murwa uzicaraho, bazagota uwo murwa. Uwo murwa ukundwa, umuriro uzamanuka uva mu ijuru batwike, bazarimburwa. Hajya kuzaba indi ntambara yitwa Goge na Magoge. Kandi Satani wayobyaga ajugunywe mu nyanja yakomera n'amazuku. Ese ubwo ni ikihe gice cya Babiloni kizatuma uwo muriro ubaho? Ni ikiyoka. Ingabo z'abadayimoni. Irimo ya nyamaswa na wa muhanuzi w'ibinyoma, ibyo biratangaje. Aho ikiyoka n'umuhanuzi w'ibinyoma baratubwira ko bacira iteka mbere. Bazaba bararimbuwe bwa mbere. Kandi nanone bose baraho kubera ko habaye umuzuko wa kabiri. Gusa bose hamwe bagiye kuzarimburwa. Bazababazwa ku manywa na nijoro iteka ryose. Ibyo dukeneye kubisobanukirwa. Yesu azagaruka kandi habeho umusaruro. Ibyashe 21. Bonebe y'ubwami nini yera mbona n'uyicayeho niyicayeho. Ese n'ijuru bihunga amaso hayo, ahabyo ntihaba hakiboneka. Ubwo intebe y'ubwami izagaragara, azaba ibintu bidasanzwe. Mbona bapfuye, mwibuke ko turi gusoma ibintu tubisubiramo kubera ko igitabo cy'ibyashe ari kayasima. Rero mu kuri iyo usoma amateka yo mu byashuwe, hari intambara umurwa wera uzagotwa, hariho n'umuzuko. Muribuka ko mugomba kubisoma mwitonze. Kayasi miratubwira ko tugomba kubisoma. Umuzuko, abanyabyaha bazazenguruka umurwa, hazamuka urubanza no kurimbuka. Mbona bapfuye, abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe, nuko ibitabo birabumburwa, kandi ikindi gitabo kirabumburwa, icyo gitabo cy'ubugingo. Bapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri icyo gitabo zikora ibyo bakoze. Buri wese azaba noneho asobanukiwe n'impamvu barimbutse bakwiye kurimbuka. Inyanja igaro bapfuye muri yo, urupfu n'ikuzimu bigaro bapfuye bo muri byo. Murabibona, turimo turasoma ibintu tubigaruka inyuma. Uwo rero ugomba kuba ari mu muzuko wa mbere, maze hakurikiraho urubanza, hakurikiraho intambara ya nyuma, yakurikiraho kuriko kurimbuka. Inyanja igaro bapfuye bo muri yo, urupfu n'ikuzimu bigarura bapfuye bo muri byo. Ikuzimu hasobanuye munsi y'ijuru munsi y'isi n'ibituro, bacirwa imanza zikwira ibyo munsi yakoze. Urupfu n'ikuzimu bijugunywa muri iyo nyanja y'umuriro n'amazuku. Uru ni urupfu rwa kabiri. Aha hari ikizaba. Inyanja yaka umuriro ni rwo rupfu rwa kabiri. Ese byagenze bite ku rupfu rwa mbere? Bazaba barapfuye. Ese bizagenda bite ku rupfu rwa kabiri? Nabwo bazapfa. Kandi umuntu wese utabonetse yanditse mu gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri iyo nyanja yaka umuriro. Ni byiza. Isaya 45:22. Reka turebe ku by'urubanza. Nimuhugukire mukizwe, mwabari mu mpera z'isi mwese mwe, kuko ari rye Mana nta yindi baho. Ndirahiye ijambo rivuye mu kanwa kanjye, niryo jambo rikiranuka ritazavuguruzwa, kuko amavi yose azapfukamira. Indimi zose zizaba ari rye zirahira. Aba bantu bose barwanya Imana, nicyo bafite gukora. Bakwiye kwizera ko Imana ari umwami, kandi bakihana ko ibyo barimo ari ubuyobe. Buri umwe muri bo, indimi zose zikaba ari rye zirahira. Hari uzambwira uti, mu Uwiteka nyine niho hari gukiranuka n'imbaraga. Kuri we niho abantu bazahungira. Abamurakara bose bazakorwa n'isoni. Umunsi ugiye kuzaza. Abaroma 14:11. Kuko byanditswe ngo Uwiteka aravuga ati, ndirahiye amavi yose azamfukamira, kandi indimi zose zizavuga ishimwe ry'Imana. Umunyabyaha abikiwe umunsi w'amakuba, kandi ko bajyanywe ku munsi w'uburakari. Yobu 21:30. Bagiye kuzarimburwa. Rero intambara ya Gogi na Magogi, ese ibi bizaba ryari? Ibyo turabigarukaho mu gice kiri bukurikire. Rero intambara ya Gogi na Magogi ni intambara ihabanye cyane n'intambara ya Harimagedoni. Ni intambara ebyiri. Harimagedoni izaba ryari? Mu kugaruka kwa Kristo. Naho Gogi na Magogi
izaba nyuma y'imyaka 1000. Gog na Magog bisobanuye kuvanaho guhisha amayobera. Bazazamuka bakwire isi yose, bagota amahema y'ingabo z'abera mu rugakondo ibyashuwe 29. Rero abanyabyaha bazacirwaho urubanza, bazazurwa bacirwa urubanza. Ama Satani yitegereza izo ngabo zose zizaba zimugose, maze asukaranize hamwe mu mbaraga, ababwire ngo mureke tujye kuzirwanya, tujye kurwanya abera. Bizagenda bite? Umuriro uzamanuka uva mu ijuru ubatwike. Ibyashuwe 29. Bazarimburwa n'umuriro. Ese umuriro uzabatwika mu gihe kingana iki? Umuriro uzamanuka uva mu ijuru. Zaburi 37:20, bazarimbuka bazarimbukira mu mwotsi, umuriro uzabarya. Zaburi 21:9. Muri Bibiliya harimo guhura kw'amasomo yose wayasoma ukumva. Urwo ni rwo rupfu rwa kabiri, Ibyashuwe 24:14. Kubera iki Imana izakora ibyo? Icya mbere ni uko bakwiye kwishyura ibihwanye n'ibyo bakoze bakiriho. Icya kabiri ni uko bakwiye kuzasobanukirwa ko Imana yakunze abari muri uwo murwa, kubera ko bazaba barabarenganije, barabatwitse, barabakubise imitwe ko bitare, bazabisobanukirwa. Bazaba barabicishije inkota, bazasobanukirwa ko Imana yabakunze. Kandi hari ikindi kintu. Ese bite kuba mutekereza ko bazajya mu ijuru? Urubanza ruzagaragaza ko batari babikwiriye. Gusa uratekereza ngo iyo runaka cyangwa kanaka aza kubona ijuru, wenda ntabwo bari gushobora kuba barwanya Imana. Gusa uko bazaba barazutse, nibwo urwango rwabo no kwanga Imana kwabo bizasobanuka. Imana izi impamvu y'ibyo ikora. Abo bazajya mu ihaniro ry'iteka, naho abakiranutsi bazajya mu bugingo bw'iteka. Mateyo 25:46. Ubwo rero dukwiye kwiga ku ihame ry'igihano cy'iteka. Ese Imana igiye kuzabatwika by'iteka? Ese ni gute basobanura ko bazashya bagasigara? Ese ibyo bisobanuye iki mu myumvire y'Abaheburayo? Ni igihano cy'iteka. Reka tujye mu Byashuwe 14:11. Umwotsi wo kubazwa kwabo ucumba iteka ryose, ntibaruhuka ku manywa na nijoro. Abaramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo, umuntu wese ushyirwaho ikimenyetso cy'izina ryayo. Ese ibyo bisobanuye iki? Kuvuga ngo iteka n'iteka. Reka twite kuri aya masomo. Zaburi 92:7. Iyo abanyabyaha barutse nk'ibyatsi, kandi inkozi z'ibibi zose iyo zeze, ni ukugira ngo barimbuke iteka. Rero Bibiliya ikwiye kwisobanura ubwayo. Bazarimburwa by'iteka. Kuko uwo munsi ari wo guhora k'Uwiteka, n'umwaka wo kubitura inabi bagiriye i Siyoni. Bazahemberwa ibyo bakoze. Imigezi yaho izahindura ubujeni, n'umukungugu waho uzahinduka amazuku, kandi igihugu cyaho kizahinduka ubujeni bwaka. Ntawe uzakizimya ku manywa na nijoro, imyotsi yacyo icumba iteka ryose. Kizahora ari amatongo uko ibihe biha ibindi, kandi ntawe uzakinyuramo iteka ryose. Yesaya 38:8-10. Ese aho hari ukunyuranya? Reka tujye muri Yuda 7. Kandi ni Sodomu ni Gomora n'imidugudu yahereranye naho, kuko abaho nabo bitanze bakiha ubusambanyi no kwendana mu buryo imibiri itaremewe. Iyo midugudu yashyiriweho kuba kabarore ihanwa n'umuriro utazima. Ese Sodomu na Gomora haba hakiri gushya? Oya. Icyahabaye ni uko Sodomu na Gomora hahiye kugeza hashizeho. Noneho ubwo izo ngaruka z'ibyo nizo zabayeho iteka ryose. Iziteka ryose. Petero, Petero 2:6. Kandi ubwo yaciriyeho iteka imidugudu Sodomu ni Gomora, iyitwitse ikayigira ivu, ikayishyiraho kuba kabarore k'abazagenda batubaha Imana.
Aha rero hari icyitegererezo. Ubwo imijyi yatwikwaga yagizweho n'ingaruka z'iteka ryose. Ibishobora kuba bidahagije kumvikanisha ku bantu benshi. Reka turebe iby'umuriro utazima. Yeremiya hari icyo abivuzeho. Yeremiya 17:27. Ariko nimwanga kunyumvira ngo mweze umunsi w'isabato, ahubwo mukikorera imitwaro mukayinyuza ku marembo y'i Yerusalemu kuri uwo munsi, nzakongeza umuriro marembo yaho uzatwika amanyumba y'i Yerusalemu kandi ntabwo uzazimwa. Icyo ni icyitegererezo cy'umuriro utazima. Uwo muriro uzahaguma kandi ntabwo uzazimwa. Icyo ni icyitegererezo cy'umuriro utazimwa. Reka tujye muri Yeremiya 52:12-13. Nko mu kwezi kwa gatanu k'umunsi wa cumi w'uko kwezi, ari wo mwaka wa 19 wa Nebukadinezari umwami wa Babiloni, Nebuzaradani umutware w'abarinzi wari igisonga cy'ubwami wa Babiloni, aza i Yerusalemu atwika inzu y'Uwiteka. Icyo cyari ikibatsi cy'umuriro n'ingoro y'umwami n'amazu y'i Yerusalemu yose n'inzu n'umuntu ukomeye wese arayitwika yose. Rero uyu muriro utazima waracanywe. Wa kabiri rwo ku ngoma 36:19-21, mwite kuri iki kigereranyo. Maze batwika inzu y'Imana. Warasobanura uko byagenze. Basenya inkike z'i Yerusalemu, batwika inyumba zaho, barimbura ibintu byaho byiza byose bacitse ku icumi Nebukadinezari abajyana i Babiloni, bahinduka imbata ze n'iz'abahungu be kugeza ku ngoma z'abami b'i Buperesi. Ese ngo ni kugeza ryari? Kugira ngo ijambo ry'Imana yavugiye mu kanwa ka Yeremiya ribe risohoye. Mu yandi magambo, ubwo Yeremiya yavugaga ngo hagiye kuzarimburwa n'umuriro utazima, hano arasobanura ko byasohoye ubwo batwikaga inzu y'Imana. Ese si byo? Ese uwo muriro n'ubu uracyahatwika? Oya, ahubwo ingaruka zaho nizo z'iteka ryose, kugeza ubwo igihugu kizaba cyishimira amasabato yacyo. Maraki 4:1. Dore hazaba umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro, umuriro utazima. Abibone bose n'inkozi z'ibibi zose bazaba ibishingwe, maze habe umunsi uzabatwika bashire, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Ntuzabasigira umuzi cyangwa ishami. Maraki 4:1. Maraki 4:3. Kandi muzaribatira abanyabyaha hasi, ese ubwo bazaba bari iki munsi ibirenge byanyu? Bazabivu. Ese uyu ni wo muriro w'iteka ryose wo ku isi? Oya, oya. Ese uko gutwika abantu by'iteka byaba bigendanye n'imico y'Imana? Oya. Tekereza ibi. Ubwo nari umugatulika bari baranyigishije ko mama wanjye agiye kuzacya by'iteka mu kuzimu kubera ko atari umugatulika, ibi byahise binkora ku Mana, numva ndayizinutswe. Ubu ndabona ko hazabaho umuriro, yego, uzabatwika kugeza bashizeho. Kandi ingaruka z'uwo muriro zizamara igihe kingana iki? Iteka n'iteka. Kandi bazahinduka nk'ivu munsi y'ibirenge byanyu, kandi hazaba amarira, yego. Ariko sinizera ko amarira azagumaho kugeza igihe ibintu byose bizaba bihinduwe bishya. Umwami Imana izi gukiza abayubaha, ibagerageza no kurinda abakiranirwa kugeza ku munsi w'amateka ngo bahanwe. Rwa 2 Petero 2:9. Ese ubwo nzishima? Reka mvuge ko mama atigeze akiranuka. Nizera ko Imana izamucira urubanza ishingiye ku mucyo yakiriye, kandi ifite ibyiringiro byuzuye ko nzabona mu bwami bwo mu ijuru. Ariko reka tuvuge ko atigeze akiranuka, maze mvuge ko njyewe nkiranuka. Ese ubwo nzishima nimba ndi kubona mama ari gushya by'iteka ryose? Ese ubwo ibyo ku Mana byo biratunganye byo kuba yatwika abantu by'iteka n'iteka myaka 80? Oya, ibyo ni ihame riteye ubwoba. Ibyo ntibihuye n'imico y'Imana. Gusa ubwo ushobora kuba wabisoma gutyo uramutse, iryo ni ihame ry'abagatulika, si ihame rya Bibiliya. Gusa uramutse usomye Bibiliya nabi, ntuyisome ngo uyihuze n'andi masomo, wabyakira gutyo, hazabaho guhanwa. Rwa 2 Petero 2:9. Ese Satani bizamugendekera bite?
narakurimbuye mukere butwikira we njye cyane gukongeza umuriro kuvuyemo urakongora maze nguhindura ivu imbere y'abakureba bose. Ezekiyeli 28:16-18. Ese Satani n'abamarayika bizabagendekera bite? Bazarimburwa by'igihe kingana iki by'iteka ryose. Ikibazo cy'icyaha rero kizaba kirangiye by'iteka n'iteka n'iteka. Satani azarimburwa ubutagaruka. Numva ijwi rirenga rivugiye kuri ya ntebe riti, dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu kandi izaturana nabo, nabo bazaba abantu bayo kandi Imana ubwayo izabana nabo iba Imana yabo. Bazareba amaso h'Imana. Joshua 21:3-24. Imana igiye kuzashyira ubwami bwayo hano ku isi. Ubu aho tugeze ni ku murwa wera uzamanuka. Kandi hazabaho umuzuko, habeho n'urubanza. Kandi abanyabyaha b'imyaka yose, kongeraho n'abadayimoni bose, kongeraho na Satani ubwe, bazapfa. Satani azapfa urupfu rw'iteka. N'abanyabyaha bose bazaba bari kumwe nawe. Ubwo Imana izahaguruka maze ubwoko bwayo buyikurikire kandi bazaba bagendera hejuru y'ivu ryabo bapfuye. Isi yose izaba yarejeshejwe umuriro maze ibintu byose byongere bigirwe bishya. Mbona ijuru rishya n'isi nshya kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari bitakiriho. Ibyo 21:1. Ese ibyo ntibitandukanye na Yerusalemu y'imyaka 1000 y'amahoro? Ese ubwo ibyo byaba bihura n'iryo hame? Ijuru rishya n'isi nshya kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byashize. Ibyo 21:1. Kandi nk'uko asezerano ritegereje ijuru rishya n'isi nshya, ntabwo ari isi ishaje. Oya, ni isi nshya. Ibyo gukiranuka kuzabamo. 2 Petero 3:13. Rero nyuma y'iyo myaka 1000, Imana izarema ijuru rishya n'isi nshya. Ijuru rishobora kuba ikirere kuko cyaranduye cyane, gikeneye nacyo kwezwa. Kwezwa ry'imyaka 1000 mu rwa wera uzamanuka, Satani awutere, abanyabyaha barimburwe, isi yongere kugirwa nshya. Iryo ni ryo hame rya Bibiliya. Joshua 21:1. Mbona ijuru rishya n'isi nshya kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byashize n'inyanja yari itakiriho. Murabona ko isi izaba itakiriho. Isi izaba ari umunyu. Kandi hari abantu bafite inyigisho nyinshi zitandukanye kuri iyo ngingo. Ibyo ntabwo ngiye kubigarukaho ubu, gusa hazaba hari amazi. Ibiyaga bigari bingana n'inyanja wenda, gusa sinzi uko bizaba bimeze mu ijoro. Hazaba ari heza kandi hazaba hari amazi meza. Kandi hazaba ari heza inshuro miliyari zitabarika kurushaho. Ingwe izaba nayo n'umwana w'umuntu muto. Ibyo ntibizaryana kandi ntibizononana ku musozi wanjye wera. Yesaya 11:6-9. Intare izarya iki? Intare izarisha nk'ikimasa. Ibyo biratangaje cyane, biratangaje. Kandi idubu n'ikimasa bizasangira hamwe. Biratangaje. Nuramuka witegereje ibyo inyamaswa zikwiriye kurya mu isi, uzasanga ibimera byararemewe inyamaswa ngo zibirye. Nyuma y'icyaha n'urupfu, ubwami bwarahindutse. Zimwe mu nyamaswa zatangiye kurya izindi nk'ibiryo byazo, izindi ziguma kurya ibyatsi, izindi zikarya ibisigazwa by'abantu. Urwo ni urutondorero rw'ibintu byahindutse. Hari icyigisho tugiye kuziga ku bigendanye n'ubumenyi, tuzabigarukaho. Ni ibintu bidasanzwe byahindaguritse. Ariko ntihazabaho urupfu ukundi, kandi abana bato bazaba bashobora gukina n'intare kandi bakora ibyo bashaka. Ntibazaruhira ubusa kandi ntibizaryana. Abana babo kubona amakuba, kuko bazaba ari urubyaro rw'abahawe umugisha n'Uwiteka hamwe n'abazaba bakomokawe. Isaya 35:23. Ese ubwo bwami buzaba buri he? Ni hano ku isi nyuma y'imyaka 1000. Nta munyabyaha uzahaba, nta nyamaswa izica izahaba, nta bintu nk'ibyo bizahaba by'iteka ryose. Dore ndareme ijuru rishya n'isi nshya. Ibya kera ntibizibukwa kandi ntibizatekerezwa. Isaya 65:17. Hagiye kuzabaho impinduka yuzuye kuri iyi si.
kandi va hano ko bavuga bazubaka amazuba yabemo kandi bazatera inzabibu barya imbuto zazo kandi abatoni banjye bazashyira kera bishimira imirimo y'intoki yabo. Ese ibyo bizaba mu gihe kingana iki? Mu gihe cy'iteka ryose nteka. Reka ibi mbihuze. Hazabaho umurwa wo guturamo muri Yerusalemu nshya. Ninde wayubatse? Ni Imana. Imana igiye kuzakubakira inzu. Yesu Kristo ari kukubakira inzu yawe. Ni byiza. Ese niki ugiye kuzagira? Igihugu uzagira n'igihugu cyo guturamo. Ese ndi ugiye kuzacyubaka? Ushaka kucyubaka wowe uko uzashaka uzabushaka ushobora kujya kumwubatsa ikomeye wo muri iyi si maze ukamubaza uko yumva haba hameze uzahubaka uko ushaka ese nicyo kintu uzakora nicyo kintu uzakora nicyo uzahatera uzahatera uruzabibu kandi nicyo kintu uzakora izo nzabibu uzazirya mu myaka mike ishize natuye mu mazi menshi kandi ahantu hose nagiye mba nagiye matera ibiti by'imbuto kandi zamaraga kwera najya kuzirya byagendaga bite narimukaga ndabyanga kandi ubwo nabaga ndi mu modoka nkanyura hafi yaho nari ntoye mwitegereza ibyo biti ukuntu byakuze byabaye byiza byarimbabazaga kuko ntashoboraga no kuba nanca nitunda na rimwe kuri ibyo biti nitereye kuko nari kuba mbaye umujura se sibyo mbega ibintu bibi ariko hano ho nzagira inzu yanjye muri iki gihugu cyo mwijuru kandi nzahatera ibintu byose nshaka kandi ninjye uzajya ubirya tekereza kuri imibereho y'abanyagiputa ese ubwo bizagenda bite ndamutse ngiye gukora kuri iyi si maze nkangira ku kibanza cyawe ni cyawe ese ubwo nzabashobora kugira icyo mparya yego ese amategeko ya Bibiliya ni iki yavugaga? Amategeko y'icyitegererezo y'isi ishaje ni iki yavugaga? Yaravuga ngo uramutse unyuze mu murima w'umuntu uwo ari we wese wemerewe kurya ibiwurimo ariko ntiwemerewe kugira icyo ugenza gute? Icyo wasarura. Ntabwo ari wemerewe gusarura. Ese hari intambara zizahaba? Oya. Nta manza zizahaba. Kandi ubwo nzaba nshobora kugira icyo ndya murima wawe ntabwo bafite kubera ko uzaba nkunda kandi nzaba nkukunda kandi ubwo nzaba nshobora kurebamo avuga ngo ririya tunda niryo ryiza niryo ashaka kurya ririya ndabona ashaka kurirya ese niriye nshaka kurya kurusha irindi nzafata rimwe gusa ndirye kandi nzabona inyamaswa nyinshi ntigeze kubona hari inyamaswa nyinshi tutazi ese ushobora kubitekereza kandi tuzagenda mu ishyamba rigwamo imvura tujye kwitegereza ibyo byaremwe byose kandi tuzagendera ku nzovu nini cyangwa se wenda tugendere ku nyoni ziguruka maze utembere muri iryo shyamba twitegereza ibirimo byose kandi ndamuka mpamagawe kujya muri Yerusalemu cya mbega uko nzahita mpagera mu kanya gato nzagenda nk'umuvuduko w'urumuri oya urumuri rugenda gahoro ese nzihuta nte nzagenda nk'umuvuduko w'ibitekerezo ese marayika ni gute yasanze Danieli ubwo yari ari gusenga yewe mbere yuko Danieli asenga marayika yari yageze aho ese sibyo Filipo nawe yahise agera ku igare yari itwaye inkone kandi ibyo byose ni icyitegerezo kandi Filipo yari ari kubwiriza inkone kandi mu kandi kanya gato yari mu murwa witaruye cyane aho we n'inkone bari bari ese yagendaga kuhe muvuduko yari yose bidasubirwaho ese ubwo wazongera kubaho uko ndi kwitandukanya ubwira umuryango wawe ngo uyu munsi ndajya muri Andromeda ni ibirometero ibihumbi n'ibihumbi bya kure y'aho utuye bagusubiza ngo ugire umunsi mwiza maze ukagenda ubwo ikibazo kikavuka ngo ese uraza mu rugo kurya saa sita? Ese murifuza ko nza kurya mu rugo saa sita? Yego. Maze ukaburagarutse muri ako kanya ukaburahageze. Bizaba binejeje. Ntakongera gutinda byongera kubaho. Nta mbogamizi n'imwe izongera kubaho. Nzajya imbuto zo nzaba narateye.
nzahatera uruzabibu rwanjye, buri wese asagira ahantu he muri icyo gihugu. Ese mwari muzi ko ndamutse mfasha abatuye isi bose maze nkabimura? Ese mwari muzi ko bose bakwirwa mu majyaruguru ya Florida? Ese ibyo mwari mubizi? Abatuye isi bose uyu munsi bakwirwa muri ako gace gato k'igihugu. Rero ntabwo turi benshi cyane, ahubwo ikibazo ni uko isi ari nto. Ibaze isi yose ubwo izaba yahinduwe, ese buri wese azaba afite ahantu he hahagije? Naho wabara kuva ababayeho mu itangiriro gukomeza kubabayeho, abantu bose bazagira ahantu hahagije muri Yerusalemu nshya. Uramutse ubaze aho batura mu ijuru, buri wese azagira aho kuba hamuhagije. Rero Imana ntabwo yigeze yifuza ko hagira umuntu n'umwe urimbuka. Ntabwo Imana izatuma Yerusalemu nshya iba nto. Tekereza gusa kuba zabayo. Yerusalemu nshya izaba ari nini kuri buri wese uzayibamo, kandi abamarayika nabo bazaba bafite aho kuba. Birababaje kubera ko umuntu wese azaba aho ashaka bitewe n'amahitamo ye. Ariko isi nshya izaba idasanzwe, nta rupfu, nta mubabaro, nta kibi na kimwe. Izaba ari nziza bidasanzwe, kandi bazicana cyangwa barimbure umusozi wanjye wera, ni ko Uwiteka avuga. Se hari ikindi kintu muzi? Biravuga ngo abacunguwe ni abakurikira umwana w'intama aho hajya hose. Ese Imana siko ivuga? Niko ivuga. Ese Imana irabambye cyangwa iragenda? Iragenda. Imana ifite isanzure ryose imbere yaryo. Ese mutekereza ko isanzure ribereyeho ubusa? Ese ni mpamvu utekereza isanzure ribereyeho? Hazaba hari imibumbe myinshi muri iryo sanzure, kandi amasi yose azaba agenzurwa n'Imana. Nta n'imwe igwa hasi, kandi Yesu azaba yagenzura nk'umwami w'isanzure. Ese ntiyo azajya ajya naho ashaka hose mu isanzure? Kandi bandi bazaba bashobora kujya kuhasura? Ni twebwe tuzaba tubishobora. Tuzaba turi intumwa zishobora byose, tubwira abantu cyangwa ibindi byaremwe bizaba biri kuri iyo mibumbe ibyo Kristo yadukoreye. Tubabwira ibyerekeye imico ye y'agatangaza. Tubabwira n'ibyo bitangaza byose Yesu yakoze mu bugingo bwacu. Kubera dukijije ubunyacyaha no kurimbuka, tukaba abacunguwe. Kandi icyaha ntikizongera kugaruka mu bitekerezo ukundi. Ndabibijeje. Kandi abacunguwe bazahagarara batsinze icyaha by'iteka ryose. Ntabwo bazangiriza nta na rimwe mu bwami bw'Imana. Nta kibi kizahaba. Ndababwira yuko benshi bazaturuka iburasirazuba n'iburengerazuba bakicarana mu bwami bwo mu ijuru. Matayo 8:11 ni ihame ryiza cyane. Igihe kizaza uhere ku mboneko z'ukwezi ukageza mu mboneko z'ukundi, nugera ku isabato ukageza ku yindi, abantu bose bazajya baza gusenga imbere yanjye, niko Uwiteka avuga. Isaya 63:23. Ntekereza ko iminsi mikuru imboneko z'ukwezi zaba zararangiye. Ese ntiwari umwe mu migabane y'imihango? Ese kuki tuzajya duhurira mu mboneko za buri kwezi? Ese hari iminsi mikuru imboneko z'ukwezi zabayo? Ese ni uwuhe munsi wundi tuzajya duhuriraho? Ni buri sabato, kandi buri rimwe mu cyumweru tuzajya tujya mu murwa wera. Kandi ntawe uzajya agendera ku wundi. Uzaba uwawe, uzaba uba ukwawe, maze twese tujye kuramya Imana. Nzaba bigenda bite ku minsi mikuru ya buri kwezi? Ntabwo nizeye ibyo izaba mu minsi mikuru ya buri kwezi, gusa nshobora kubikeka. Haranditswe ngo hazabayo igiti cy'ubugingo mu murwa wera, kandi gifite amatunda yacyo yera kangahe? Rimwe buri kwezi. Kandi icyo giti cyera amoko angahe y'amatunda? N'amoko 12. Ubwo rero naho warya ayo uzaba ushaka. Niba ushaka ubu bwoko ushobora kurya ubu ngubu. Ni uburenganzira bwawe bwo guhitamo ngo ukunde ubu ngubu. Kandi biba byacyo ni ibyo gukiza amahanga. Kubera iki? Byashoboka ko hari ibinyabuzima bizaba biri muri ibyo bibabi byo gutuma umuntu abaho by'iteka. Sinzi icyo tuzakoresha ibyo bibabi. Wenda tuzajya tubinywa mu cyayi, wenda tuzajya tubirya kuko biryoshye kurusha shokola.
simbizi gusa ibyo bibabi bigaragara ko ari byo giciro kandi bifite akamaro. Bibiliya ivuga ko bizaba biri ku mpande ebyiri z'umugezi wa Edeni, kubera ko Edeni yasubijwe muri Yerusalemu nshya. Rero rimwe mu kwezi tuzajya duhura kugira ngo dusangire, kugira ngo twishimire ukubaho kw'iteka ku giti cy'ubugingo. Kandi rimwe mu cyumweru tuzaduhura kugira ngo turirimbire umwami wacu wo mu ijoro. Ndifuza kuba mu ijoro, ndifuza kujya muri Yerusalemu nshya. Ntegereje ubwami bw'Imana kandi nizeye ko mwese muzaba muri mu bagize ubwo bwami.